Iyi ni inzu nziza y'imari ishaka miliyoni esheshatu. Niyo mpamvu Kuri miliyoni zawe esheshatu zonyine uragura uyu mutungo. N'iyi ngiyi idakoze biri kumwe, biri kumwe n'iyi ngiyi. Ubona ko ari fresh. Ubona ko hafite n'imbuga nta kibazo. Ubona ko ibintu ari fresh. Miliyoni zawe esheshatu iyi mari urayegukana. Iherereye Karumuna Kanzenza urenze kwa ba Knowless gatoya. Aha ni mu gikari. Miliyoni esheshatu Karumuna Kanzenze urenze kwa ba Knowless gatoya. Ubona ko aha hantu ni sawa kandi inzu irakoze iraryoshye. Hafite icyangombwa cyihariye ni uguhitamo kuramitasiyo kandi hari n'umuhanda rwose mwiza cyane.